yaravuze ngo ngiye mbareba mwogeza umupira mbona ko mutunzwe n'umunwa ngo hagatungwa n'ubwonko ubivuze ubuze ari we aravuze ngo twe dutunzwe n'umunwa ngo hatunzwe n'ubwonko kandi niwe uvuga guturusha ewe garoki we atunzwe n'iki roki ati mwe mutunzwe n'umunwa ngo hatunzwe n'ubwonko kandi wajya gutya akamukura amenyo ejo ntiwamusanga nyabugogo ari buri wafungurize atunguriye niyo atunguriye nyine atunzwe n'umunwa kuturusha ariko twebe ibi ari byo tuvuga bari bishya biriya byo hanze rimwe na rimwe hazamo no gucabiranya abantu reba nawe twebe biba firime igihe cya kabiri buriya firime.